ndabasuhuje imbaha y'ikaze ku makuru yiriwe avugwa mu rwanda ndetse no hanze y'u rwanda abayobozi b'intara z'u rwanda n'uburundi biyemeje ubuvugizi ku kibazo cy'u rwanda n'uburundi ni mu gihe libu yataye muri yombi aba arimo abageni bari bafite ukwe uyu munsi muri aya makuru kandi turababwira ko eyas yemeje ko ibihugu bitarohereza ingabo muri eridec bibikora ni mu gihe haba n'umutingito muri turukiya na Syria wamaze kugera ku bihumbi makumyabiri na bitanu na amerika yongeye kurasa ikintu cyagendaga mu kirere cyayo ariko ntabwo kizwi impanuka z'amakamyo minisitiri nsabimana yatunze urutoki imyitwarire y'abashoferi mu gihe muri afurika y'epfo umuraperi aka ey yishwe arashwe nawe umugabo arakeye kuba kwica umugore we yakoresheje icupa ingwe yariye abanyamategeko yibasanze mu rukiko muraza kumenya ngo ni mu kiyagihugu ndabaye ikaze mu kanya ku makuru ku buryo burambuye reka nongere mbaye ikaze mba asaba gukora subsikrayibe ku muntu utari abikora perezida wa leta zuumwe za amerika joe bayiden yategetse indege y'intambara kurasa igisa n'icyo gajuru cyagendaga hejuru mu kirere cyayo nubwo hataramenyekana icyo kintu icyo ari cyo amerika igatangaza uko iki kintu cyajyaga ku ngana n'imodoka kandi ngo cyari giteye impungenge indege za gisivire kuko cyagenderaga ku muvuduko muto umuvugizi w'ibiro bya perezida Amerika john kerry yavuze ko icyo kintu nta muntu wari ugitwaye cyangwa se ukirimo kandi ngo cyari gifite ubunini nk'ubw'imodoka ntoya john kerry yavuze ko intego y'inkomoko y'icyo kintu bitaramenyekana ariko bibaye inyuma y'icyumweru kimwe hanarashwe baro y'ubushinwa yari mu kirere cy'amerika yanavuze ko ibisigazwa bya kiriya kintu cyarashwe ku wa gatanu ari byo bito cyane kurusha iby'igipurizo cyarashwe ku wa gatandatu ushize anavuga ko icyo kintu cyagurukiraga ku butumburike bwa kilometero cumi n'ebyiri hejuru y'ikirere cyo muri leta ya alasika aho cyagendagendaga mu muvuduko wa birometero mirongo itandatu na bine ku isaha cyerekeza mu majyaruguru kugeza ubu indege za kajugujugu zoherejwe gukusanya ibisigazwa by'icyo kintu cyarashwe kugira ngo bamenye cyo ari cyo kuko yavuze ati ntituzi nyiracyo niba ari n'icya leta cyangwa se ikigo cyigenga cyangwa se ari icy'umuntu ku giti ki kikaba cyabonetse bwa mbere ku wa kane n'ijoro tariki ya cyenda gashyantare uyu mwaka ubw'abategetsi batangaje amasaha neza neza bakiboneyeho yavuze ko indege z'intambara zakegereye zikitegereza zikemeza ko nta muntu ukirimo kandi ayo makuru perezida bayideni yari ayafite afata umwanzuro ko icyo kintu bakirasa bwibyo rero ibiri kubera muri amerika ari naho duhereye aya makuru reka noneho tugaruke ku mubano w'u rwanda ndetse n'uburundi mu biganiro byahuje ba guverineri b'intara za kayanza na ngozi mu burundi ya y'amajyepfo ku ruhande rw'u rwanda bahuriye mu biganiro kuri wa gatandatu hagarukwa ku kibazo cy'urujya n'uruza ndetse n'ibicuruzwa rutarasubira ku murongo itsinda ry'uburundi ryariyubawe na guverineri w'intara ya kayanza koroneri remi cishwahayo wari kumwe n'umujyanama ushinzwe by'amategeko mu ntara ya ngozi hari kandi abayobozi ba polisi muri izi ntara abashinjacyaha bakuru abakuru b'ingabo abakuru b'iperereza abayobozi b'amakomini ahani imbibi n'u rwanda n'abandi ku ruhande rw'u rwanda harimo abayobozi b'uturere twa gisagara nyanza huye na nyaruguru ndetse n'abagize inama y'umutekano yaguye y'intara y'amajyepfo abitabiriye inama banaganiye kugushimangira imikoranire y'ubusabane ndetse n'ubufatanye mu kurwanya ibyaha byambukiranya imipaka banashimya abayobozi b'ibihugu byombi imbaraga bari gushyira mu gushimangira umubana b'ibihugu byombi bimaze gukorwa nk'uko kuba imodoka zitwara abagenzi zambu ku mupaka zikagira ibujumbura ndetse no kuba inzego zifatanya mu kurwanya ibyaha no gwererekanya ibyibwe impande zombi ziyemeje gukomeza kubungabunga umutekano no gukangurira abaturage kutanyura mu nzira zitemewe kurwanya amagendo n'ibyaha byambukiranya imipaka hari kandi gukora ubuvugizi mu nzego zibishinzwe kugira ngo urujya n'uruza rw'ibicuruzwa rwongere kubaho no gukomeza kuganira no gusaba abayobozi mu nzego nkuru niz'ibihugu gushyiraho impaka mito ndetse ngo yorohereza imigenderanire y'abaturage guverineri w'intara y'amajyepfo kayitesiyalise yabwiye itangazamakuru ko ku ruhande rw'u rwanda ibicuruzwa bigenda bakaba bakigorwa n'ubuvugizi ku ruhande rw'uburundi yagize ati ntabwo imibanire n'imigenderanire y'ibihugu ari ikintu gikorwa umunsi umwe ngo kirangire ariko kiri mu byifuzwa ndetse n'imyanzuro y'inama guverineri w'intara ya kayanza koroneli remy yavuze ko ibintu byose bigira intangiriro ngo ibyakozwe bigaragaza intambwe ikomeye yatewe yerekana ko ubutaha zakurikiraho ubucuruzi bwagutse ngayo makuru ku bijyanye n'umubano w'u rwanda ndetse n'uburundi reka noneho tubabwire ya nkuru y'abageni batoye muri yombi bari bafite ubukwe uyu munsi byatangajwe n'urwego rw'igihugu rigenza cya ribu aho ruvuga ko ruri gukurikirana abantu batandukanye barimo umusore n'umukobwa bari bafite ubukwe kuri wa gatandatu tariki cumi n'imwe gashya uyu mwaka. amakuru yamenye ni uko hari abantu benshi bari gukorwaho iperereza ku byaha bijyanye no kwiheba amafaranga ya banki bamwe mu bafashwe rero harimo n'abo bari bafite ubukwe ifungwa ry'aba bageni bombi ryatumye biba ngombwa ko ubukwe bwabo bunasubikwa yavuze kandi ko bazi ko abo bageni bafungiwe ndetse babwiwe ko bafunze kubera ikibazo cy'amakarita y'abanki umuvugizi wa ribu dr murangira bsel yemereye ikinyamakuru igiye ko hari abantu batawe muri yombi bagera kuri mirongo itandatu ku ijana barimo umukobwa n'umuhungu bari bafite ubukwe kuri uyu wa gatandatu avuga ko iki kirego kirimu bukorwa w'iperereza kirimo abantu benshi batandukanye bishingiye ku kuba hari amafaranga menshi yibwe muri banki imwe ikorera mu rwanda bikaba bikekwa ko bifitanye isano n'ibikorwa byo gutera inkonga iterabwoba iperereza ry'ibanze rigaragaza ko hari abantu bari mu gihugu no hanze bakekwa kuba barabigizemo uruhare ubu bakaba bari gushakishwa dr murangira bcli yakomeje avuga ko iki cyaha cyakozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga ngo cyakozwe mu buryo ibyisumbuyeho biracyari mu iperereza yongeraho ko iperereza riri gukorwa ndetse ngo kandi rikurikije amategeko reka twerekeze muri turukiya na siriya aho bamaze guhitanwa n'umutingito bamaze kugera ku bihumbi makumyabiri na bitanu ni imibare y'abaguye muri uwo mutingito wabaye muri turi na siriya kuwa mbere ikomeje gutumbagira nyuma y'uko ibikorwa by'ubutabazi nabyo bikomeje kuri ubu harabarurwa abasaga ibihumbi makumyabiri na bitanu by'abamaze kumenyekana ko bapfuye ni umutingito wangije byinshi birimo ibikorwa remezo inzu ariko unatwara ubuzima bw'abaturage mu gihe kigera ku isaha wamaze Go, ise, chena, chena, wahu, ibi bihe kandi ngo byahise byibusa undi wigeze kubaho wa turukiya mu gihungi magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda wahitanye abantu ibihumbi cumi na birindwi perezida wa turukiya tayip dogan yavuze ko guverinoma igomba gukora ibishoboka byose ibikorwa by'ubutabazi nabyo bikihutishwa kugeza itsinda ry'abatabazi naryo rirakora amahwa nijoro ngo barebe ko hari abashobora kurokorwa bakiri bazima mu bihe bitandukanye abari mu itsinda ry'ubutabazi muri ibi bihugu byahuye n'isanganya barakora ubuzima bwa bamwe na bamwe ndetse bakaburokora ababwiriwe n'ibisigazwa by'inzu zashimwe n'umutingito ndetse rimwe bakabakuramo batarashiramo umwuka imijyi icumi niyo yashenguwe n’uyu mutingito ku buryo impungenge zikomeje kuba myinshi ku bijyanye n'imibare yahitanwe nabo iri kwiyongera umunsi ku munsi kuko hari abo bari kugeraho baramaze kuhasiga ubuzima reka tukiri ku nkuru zibabashe tuvuge ku rufu rw'umurateri aka wishwe arashwe mu ijoro ryo ku ya cumi gashya nka bibiri na makumyabiri nitatu hamenyekanye inkuru y'urufu rw'umurateri aka ubusanzwe witwa kereni mani jaride vorbisi witabye imana rasiwe idarba aho yari yagiye kwizihiza umunsi mukuru w'amavuko uyu musore w'imyaka mirongo itatu n'itanu y'amavuko yavukiye mu mujyi wa kaputawuni mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'umunani amakuru ahari ahamya ko uyu muraperi wamamaye ku ndirimbo ya all eyes on me yakoranye n'abarimo bana boy yarasamwe n'umurinzi we bose bakaba bitabye imana aka yavuye i kaputawuni yerekeje i aho yari agiye kwizihiza isabukuru y'amavuko bivuga ko ariho yanarasiwe ekature ku kinyamakuru umuseke ku nkuru nayo ibabajeho umugabo akeka kwica umugore wakoresheje icupa ni mu karere ka rubavu ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu umugabo avuga ko yishe umugore we bamaze igihe bafitanye amakimbiranye nk'uko ubuyobozi bwabitangaje ni ubwishanyi bwabereye mu murenge wa cyanza rw'akagari ka makuri zo mu wa gashuha ahagana saa moya z'ijoro ku wa gatanu niko byamenyekanye ko uyu mugabo witwa marushimana sebikari w'imyaka mirongo itatu n'itatu yishe umugore we witwa nirere donata w'imyaka mirongo itatu n'umwe y'amavuko iri de kambogo umuyobozi w'akarere ka rubavu yabwiye umuseke ko uriya muryango wari ufitanye amakimbirane ndetse ko ubuyobozi bwari bwaragerageje kubaganiriza niya kambogwe yabwiye kandi itangazamakuru ko inzego zibishinzwe iperereza ku buryo uriya mugabo yishe umugore we kuko yari amaze gutabwa muri yombi gusoma kuri avuga ko yamwishe yakoresheje icupa ubuyobozi buvuga ko uriya mugore yari afitanye abana bane n'uwo mugabo wamwishe bivuga ko yakoresheje icupa naho ingwe ngo yariye abanyamategeko hanyuma rero ibarya ibasanze mu rukiko ni abenshi bajyanwe mu bitaro igitaraganya wa gatanu tariki umunani gashya ntarek'umunsi w'ejo ko ingwe yinjiraga mu cyumba cy'urukiko ikabiraramo umwe mu babonye aka kaga kabereye mu rukiko rw'akarere ka gazebad muri leta ya utari buradike yavuze ko iyi nyamaswa y'inkazi batamenya aho yaturutse yinjiye mu rukiko itangira kurya bari barwitabiriye ngo abanyamategeko benshi umupolisi ni inkweto bariwe n'iyunguyu nk'uko jamu puresi yabitangaje bati ingwe yabonetse bwa mbere izamuka ingazi z'inyubako ibonye abantu yahise ibirukaho yatangiye kubasimbukira uhanagura inkweto arimo barakomeretse cyane ndetse ibikomere bye byari bikomeye nk'uko bivugwa ni inyamaswa y'inkazi yari nibura yanariye abanyamategeko bagera kuri bane barimo umwe washatse kuyikubita inkoni ikirwanaho byabaye byafashwe na kamera ndetse ayo mashusho agaragaza inyamaswa ifitiye amaraso ku munwa imbangukiragutabara zayiseziza muri urwo rukiko kimwe n'itsinda ry'abantu cumi na babiri bahamagawe ngo baze bafate iyo nyamaswa reaya independent yo ivuga ko byarangiye iki gikoko gifashwe ndetse ngo nacyo cyari cyakomeretse ndetse cyanabanje kwitabwaho mbere y'uko gisubizwa mu ishyamba cyabagamo reka ayo makuru tuyasoreze ku bijyanye n'impanuka z'amakamyo minisitiri nzayimana yatunze urutoki imyitwarire y'abashoferi kuruta ibibazo bya tekinike ni minisitiri w'ibikorwa remezo dr nsayimana erineste watangaje ko impanuka z'amakamyo zigenda zigaragara hirya no hino mu gihugu zishobora kuba zidaterwa n'ibibazo bya tekinike ahubwo ko biterwa n'abashoferi babigiramo uruhare bivuye ku myitwarire yabo impanuka zihitana ubuzima bw'abantu ntizisiba kumvikana mu bice bitandukanye by'igihugu by'umwihariko izikorwa n'amakamyo manini zariyongereye minisitiri nsab imana yagarutse kuri iki kibazo cy'umutekano mu muhanda ubwo yatahaga ku mugaragaro imashini z'amakamyo ndetse bishya bya sosiyete ya contraciti limited kuri uyu wa gatanu ij abana mu karere ka gasabo yavuze ko ku mpanuka zagiye zibaho hari ibyo polisi yagaragaje ariko nyuma y'ibyo hari itsinda riri gusuzuma impamvu ziteye impanuka niba ari imiterere y'imihanda imodoka zishaje amagaraje adafite ubushobozi bwo gukemura ibibazo by'imodoka cyangwa uruhare rw'abashoferi yanasabye kandi abashinzwe abakozi muri iyi sosiyete kuzakurikirana abashoferi ubunyamwuga n'imyitwarire yabo biganisha ku kwirinda impanuka zo mu muhanda ati ntabwo twifuza ko nyuma y’icyumweru kimwe tuzumva aya makamyo yatangiye gukora impanuka rwose nsabye ababishinzwe ndetse n'uburyo mwubahiriza ngenderwaho mbere y'ikigo mubishyiremo mukire imbaraga ku myitwarire ndetse n'imyifatire y'abashoferi baba abashoferi bakora kinyamwuga iyo ikamyo iguye igasenya umuhanda amashanyarazi igasenya inzu igahitana ubuzima bw'abantu n'igihugu kiba kiri guhomba yavuze ko iki kigo gishinzwe ubuziranenge cyangwa se rwanda sanari bodi kigomba no kuzajya kigenzura n'iyo amakamyo yinjira mu gihugu yaba yujuje ibyangombwa reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru mbasaba gukora sabusukurayi beyi niwe mutarabikora bayibayi